Mujye mwiherera munigurira n'akantu. Turashaka kuzajya mu ijuru warakobanye, ufite imisaya imeze nk'iy'umuntu uri kunywesha umuheha? Yezu Kristo. Urashaka kuzajya mu ijuru utagira isura, aho unyuze batari ko ararya, arareba, arakanura? Urashaka kuzagera mu ijuru waracanze abantu mu isi? Kuki ushaka kujya mu ijuru utarafata no kwiyera, utarafata no ku idolari, ngo ukumbuye gakondo yabera? Ukumbuye ute? Uretse hinda gake, ukumbuye ute gakondo utara? Uretse ni imiruho utumye uyikumbura. Mana nyeze uncyure, ngo nimba kunsubiza byarakunaniye, ntibyayinaniye. Banza utuze, Imana ibanza ikwereka abo muzasangira umugisha. Iyo aguhaye nonaha n'umurozi wajya umuha. Ntabwo wabura byose, ntabwo wabura kaminuza ngo ubure na tayi nziza. Aya oya.